Wanziye go. Buri wavuze ikikugenza ukareka kwiga Nje hano uribaraguza. Nshaka telefone yanjye wansubiza. Umugabo wawe neza. Nako niba yaranayimwatse, niba mwaranahuriye hehe, ntabwo mbizi. Icyo nshaka ni telefone yanjye. Yarakubwiye ngo narayimwatse? Ntabwo nzi ngo mwahuye gute kugira ngo mujye guhana telefone, ibyo ntabwo. Nose uza kwinyujiza nkanjye? Njyewe nje kuyikwaka kuko ari iyanjye, kandi yambwiye ko ari wowe uyifite. Umva nkubwire madamu, telefone y'umugabo wawe niba ari n'iyawe simbizi, nda ntayifite kwanza, urukumva neza? Ibyo kuvuga ngo aho twayihaniye suriya, twayihanira he ubundi buriya koko? Kamanza nkubwira, iriya telefone nta nubwo ari iye. Iriya telefone ni iyanjye, yari ayinyatse ngo ashyiremo simukadi. Ntabwo nzi ko yari agiye guhamagara nde, aba arayigendanye. Rero mwana ribagiye mbwira ku mugabo. Muvere ku mugabo. Mbwira ku mugabo. Ubu urarebye ugasanga ngewe uribagiza koko n'umugabo mfite najya kwasa. Ubwo ushatse kuvuga ko Mafuti rero ari umugabo wanjye, mbese namugutwaye? Ubwo urumva ushaka kuba inshoreke ya Mafuti? Rudomoro wawe arakunaniye none ugeze kuri Mafuti. Umva, Rudomoro muveho buriya. Rero Rudomoro ni umugabo mwiza, ni umugabo nubaha. Umugabo mwiza se mwiza? Umugabo wanjye Rudomoro arampagije, ntabwo najya kwasamira uriya muyaga wawe rwose. Nimba wasaze nkawe simbizi. Ariko mada, reka nkubaze, ubu urimo urareba ukabona mama wanjye ni inshoreke ya kiriya Ubwo gisazi ugiye cya gufatanya na mama wawe, si icyo nshaka. Ubu Ni uri telefone kubona yawe. Mama wanjye yajya kuba inshoreke y'umugabo wawe, kiriya gisazi cyawe kirirwa cyerera imihanda yose cyasaze. Igisazi se? Urimo urareba ukabona Ubwo Rudomoro ni mama wanjye, umugabo genda gakeya. Wananiranye ku gasozi hose. Nta soni. Ubu umugabo twarakunaniye, umugabo arakunaniye, mugeze ku mugabo wanjye, mugeze naho mutangira guhana amatelefone. Ariko reka nkubaze, niko mureka uraza wasama muri uru rugo, wasamye wateruye. Ntabwo ndi kwasama, njye nje gushaka telefone yanjye iri hano. Ubitse Ahubwo hano se? Umugore wawe aho yahuriye na Mafuti kugira ngo antwarire telefone yawe. Kuva ryari ubitse hano muri uru rugo? Ntabwo mbitsa hano, ahubwo icyo utazi, umugore wawe na Mafuti waba uzi umubano bafitanye. Iyo telefone urayifite? Ndayifite telefone. Ukambwira nawe ukuntu rero wayibonye. Nabikubwire neza rero naho bahuriye n'ukuntu bagiye. Oya, nabimbwire. Ntabwo ndabitindamo. Umva mbabwire, mugabo wanjye nawe mukobwa wanjye Gahozuri, ibidebera na mururu. Nduma. Baba, mbega mudugudu. Yo! Ceceka, ariko manza nkubwire, ibi byihorere. N'umuntu. Ihi, ntabwo mbyemera njye. Ngaho se nyine. Nakuganire ni akazi kanyu, nanjye nabyihorera, ibintu nsigaye ndi kwahira. Naretse ubwatsi ngo tuganire ku kibazo cy'ubugambo bwawe, ariko ushaka kunyitaba amatelefone, winyitabana amatelefone. Si ubwo iyo ureba uri mudugudu wambara ipantaro ugakomeza gutyo, waje kwigura bunzabunza umuntu ngo kanaka bimeze gutya na gutya, utaniye he n'abaganga bavura umuntu barangiza bakiga baramutaranga? Ugende uvura umuntu akamupima sida kuko aba yibanga, yarangiza akigora abibwira abandi baganga cyangwa abaturanyi be baturanye nabo. None nawe umuntu w'umudugudu, hehe hose, mu bana, mu kabari, ibibina byose ni inkuru ngo chéri wanjye ngo ntabwo asiramuye. Kuri ndabikubwiye turi babiri, amagambo nk'ayo ngayo wakora hehe? Amagambo agira abagore. Ahubwo se ukomeje ku bintu bya sida, uzi ko cya Kamari yakivuna? Rwose unyumvira ko ibyo se ndabikubajije kandi mudugu urananiwe, turagusimbuza aho bukera. Munsimbuza itari. Turagusimbuza amagambo yawe ntabwo. Ubusa uyu muhanda si uwa leta. Reba ukuntu ugumeze. Waje kuhahiramo se njya ubimbwiye? Kuko nabonye Ubinsaba. Haraye. Haraye. Si uburyo naza kuhahera ndakubona hehe? Ah. Habona wanegeye. Nganyihera telefone yanjye nigendere. Telefone yawe shahuwe, barakubeshye, nyiguha bizakuzindura. Niba Nzazi iwawe. Umuturage aza kukubwira ikibazo ukamwitaba na telefone. Ngewe telefone ya Mafuti twaragiye, nari mvuye kwisengera, sinzi aho yari avuye, telefone ndayitoragura, mwansi buhumura amaso arabunyira. Iri hehe? Ndayifite. Yinyereke. Ndanayigendana. None se ubu ndi kuyibika wabonye ari wo mwanzuro? Nose ko yanyumye ubuhumura amaso abonye. Yinyereke. Utayizanye ngo ubwo buhumura amaso, wenda njye mvuge niba amafuti yarabukwimye, wabonye kuyibika ari wo. Ni wari wayitaye wowe. Dore. Zana nyibafashe. Telefone iri mu manza, iyi telefone ngomba kuyiha mudugudu akayibika. Genda uyibike, nanjye nizava aha ngaha Nawe jyana, ntabwo. Genda. Telefone ndabizi. Genda renga karengane n'irirenze imvura inakunyagira. Wowe namwe mumvire hano mugende mu nzu. Nakambeshyere. Sha. Mugende nanjye yego sha, muheremo. Nteremo nanjye ngiye kuyibaheza sha. Umuragarapfa uwakabizira yasha tagas mudugu kuro yamba agapira keza karimo amabara meza. Claude sha, tuzabonana, ngiye gufura amaturange sha. Mudugu, abana, bonjour, comment ça va? Ça va bien, monsieur. Je no ya asante wa mudugu. Mudugu sha. Ngiye gufura sha. Se kandi yongera asa. Ngwitsa. Ejo bundi sibyo twe twamwohereje? Munyohereza hehe se sha? Dore ni amaze ibyumweru 3 avuye Indera. Ngemvu Indera? Ubundi twarahuye, yaranyishe da, yaranyishe. Dore nasanze ari gukora ibirungo. Hajya uretse mujyana muboneye hafi we. Yewe gawe, reka nkubwire, cyangwa agapote cyangwa agakingirizo. Ngaho. Ariko urumva buriya rero mujyanama, nubwo wenda mumbona mukampunga wenda ngo ndi umusazi, urumva, ariko nubwo tugenda tucaguramo gato gato, ariko byaragabanutse sha, ntimukantinye. Oya, ntabwo twagutinya rwose. Oya sha, ntimukantinye. Hanyuma iyi matora yibye se? Ngiye kwimesa sha, ngiye kwifura. Buriya ntureba nuko ngiye ngira ibanga, njye nyiranambara ejo bundi yaransuye, urumva, piku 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 piku. Naragitinitse sha, irimo kunuka yijyanye kwifura, naragitinitse, ndagitikura. Ubanza n'ubundi byaje. Yego sha. Yasaze. Sha, karabaye, no ni wowe, yewe gamana we. Nayobye sha, iriya bicucu binesheje inzira rugura se na ha, nayibonye inzira sha. Yewe, ndumiwe. Yewe mana yanjye, ndumuye mafuti, nanjye aranyumije pe. Ariko rero hari igihe umusazi asara akagwa ku ijambo. Ntabwo iriya nkuru ya nyirantambara wayumviseho? Nigeze kubyumva ngo ajya amugira, ngira ngo ni bya bindi by'abasazi nyine. Reka dukomeze twigendere. Mabere ya nyina ndabikandagiye, ni rudomoro, aba byasa nka rudomoro nyina hino cyarayaneye sha, umva sha. Amakuru se byakugendekeye? Byangendekeye bite se sha, ko ku bantu ba mujyanama batumye mvuga nka busizori? Iyi matera. Iyi matora ngiye kuyifura sha. Imesa. Kuyifura. Igure se. Ugigure, kagurirwa isanduku. Nkwangare. Njye kwifura. Nkwangare. Se ubundi wayirumara? Reka nkwe 10. 10? 10,000? Warasaze, uri n'umusazi, uri n'amahero. Reka nkubwire, 10,000 ntabwo nabyemera nutaba amafaranga 300. None. Ndayijyana n'ubwo urangiza. Ushaka angahe? Ushaka angahe nyine? Mbwira nkuhe amafaranga. Nonese 10 urimo kumva utarimo kumpenda wowe? 10,000? Wari kubeshya. Burya mbeshya ibiki? Reka nkubwire, reka nkwereke, sibyo? Tugurirane. Ambo ibiceri by'itanu. Ndaguha 10,000. 10,000? Yego. Gacomete mu mazirano kikavuna umuheto. None ushaka amangahe? Njyewe reka nkwereke, ibiceri by'itanu entrempuwe. Ndaguha 7,000. 7,000? 7 rwose. 7. Mabere yanjye uko 7,000, njyewe urukore nayitoraguye njyewe. 7 rwose. 7,000. Njyewe ntabwo nayitoraguye nutama ibiceri by'itanu, ntabwo 7,000 ntagiye. Wazanye nkaguha amafaranga. Agatuka ujyana ujya kubigira bishaje, ntabwo nabyumva sha. Yego, agendera, ubwo urahombye nyine. Ubwo igendera, igendera, igendera. Kagenda ubatwa. Wiruhane katudubiza. Wiruhane. Abaho mwiriwe. Murajyana. Muraho. Muraho neza. Naho nawe ateye Muraho nawe. Amakuru yawe. Oya, uko biri birahagije. Ko yari aducitse neza neza. Ni nose ko imvura igwa mwakugana. Oya, ntabwo turugama, ahubwo akira supanete tuba tukuzaniye, utazongera kurwara malariya. Supanete? Iyi. Ni ukuri murakoze. Oya, Ndayihanika rwose biriya kandi ntabwo nzongera ntibizongere. kurwara. Nta kongera kurwara malariya rwose. Inzitiramibu iteye umuti ku buryo burambye. Yego rwose. Turandure neza neza ituranduka. Cyane. Cyane. Gusa rudomoro yanjye Ariko nayibona rero noneho. irajyana no gukuraho bya bigunda, bya bihuru biri hano hepfo, nta bya binogo biretsemo amazi. Ndi kugerageza, ariko ndi kubikora. Ugerageze, urabizi na bya bindi twababwiye, akarima k'igikoni, agatanda ko kwanikaho amasahani, umusarani upfundikiye, hanyuma ukayashyira akandagira. Ubwo nta cyiza, ndabikurikirana. Imiti wayifashe neza? Imiti iyo nayinywa wumva ameze gutya. Umva rero, reka mbabwire mwese, muri abayobozi bacu pe. Ndagushimiye mudugudu kuko tuba hafi, ariko mujyanama wowe nzane supanete ngiye kuyihanika. Hako se muri mudugudu Erega ni inshingano kamwibarize zacu. Ko twayoborwa na wa musazi ngo nimba ari Mafuti wabaga hehe? Mafuti rero, Mafuti erega wa muntu we, urabona uyu mudugudu ni munini. Mafuti rero buriya ntimukite kuki, si ubizi neza ko hashize ibyumweru 3 avuye i Ndera? Mbese nuko byagenze? Ni umusazi, dore n'ubu duhuriye hepfo hariya ngo avuye kumesa amatera. Byajaguye da. Yesu we, ubu ntabwo muramujyana se? Oya, turamusubiza kwa muganga turebe yuko Bamuha urushinge. Yego, iby'umudugudu nabyo rero turabikurikirana, ubu ngubu bigiye kugenda neza. Ariko Nta kibazo. yaratwangaje we, afite amarere. Muhumure, ni iby'ubusazi, nta kibazo, ubu ngubu tugiye kubikurikirana. Yewe, nawe nakomeza kubakereza rero, mwanze kugama nuko mwakoze. Ndabona imvura iguye, nere kubakereza. Mukomeze muyobore n'abandi hose, Imana izibaha umugisha. Nanjye kajya guhanika isupanete uyu munsi, nta mubu urongera kundohera imani. Imanike neza. Umva, ngiye kuyimanika rwose, muzagaruka ibintu ari tayari. Ujye uyitebeza, reka tugende tugumye dukurikirane. Ujye uyitebeza, guhitana. Munsi y'amatora neza ku buryo N'ahantu yasesera umubu. Yego, ku buryo Wasesera. nta hantu umubu wacu. Ye, Ngaho murakoze. mwirirwe. Ngaho wirirwe. Byose muzasanga nabikoze ye. Yego. Mana, urarenze ese! Iki kintu kiraguruka ese? Yaguruka se igihereye hehe ese? Ibi ni ibikize? Uvuga iyi niyo transmitter yitwa Transmitter se? Transmitter nyine. Gurutsa turebe. Remote Gurutsa turebe. control. Gurutsa mbibona. Reka mbikwereke ese, kandi ndanga kubikwereka. Kare igize cyaguruka gihereye hehe se? Jamakase. He, ni urucabana. Ahantu urarenze kabisa, urarenze. Kubona hano ubu ngubu birahagije. Ese nicayeho cyangurutsa se? Mana, kiranaka ese n'aya matara yamaye. Iyo ni signal. Mbese nicayeho cyanjyana se? Oya, ntabwo yagutwara. Mani, ntabwo cyaguruka, ngo ntabwo cyaguruka. Wowe uri tundi nkwereke, nta Nyemeza. kibazo. Nyemeza mbibona, nahita mwemera kabisa. Umusaza njyewe. Wiki ese umaze ntabwo cyanyera? Mani, uri mubi, uri mubi. Ese kijya ntabwo cyagaruka? Yewe, yewe, bibimu yegusha, yegusha, yegusha! Nafite ibaberanye mutanyibagiza agahinda kanjye kamatora sha. Harimo kwikumbura nta mureti se sha? Mabuja ariyo. Aya mabuja se? Mujyana, oya sha, mana we, matora yanjye sha, inyana z'inka zirayitwaye sha. Hagarara, hagararaho, manza umbwire ahantu hanciriye matera. Oya sha, byihorere sha, buriya njyewe Amafuti n'amafuti yawe. Ako reka nkubwire. Manza icara, icara aho ngaho. Ako se itonde manza ngo Icara, icara. Ndagaswe none agasakumiro koko? Manza umbwire ahantu wanciriye matera. Yewe, gukora amasuku binkozeho, urumva? Wakoraga amasuku y'iki yawe? Njyewe Nande? Reka nkubwire, njye matora nayifashe, urumva, ndayireba mbona isa nabi, urumva, twoza ibyombo, twoza amabase, ndavuga ati ariko ibyo ari byo byose, urumva, nk'umuntu uzi ubwenge. Icara, ntarabona matera yanjye noneho. Njyewe reka nkubwire, njyewe Ndakuzirika. Njyewe Ndakuzirika. Nagiye ndagifura, urumva, ndagifura muri ruhurura. Wayifuraga yabaye iki? Yambesha. Barayifura. Noneho. Ndajyana. Uzafuze umwenda wayo, wafashe matera bari ujya gufura muri ruhuru. Ni ubushakashatsi. Cyangwa wayitwaye no muri ruhuru. Nagifuze, ndangije kuyifura badasinziriye, agatotsi kabaramfashe. Urumva ntagutse inyana z'imbwa mbona zayitwaye amabere ya ba nyina. Ariko reka mubwire. Izo nyana z'imbwa Noneho ariko umva mubwire, urumva uranazibonye. Buriya mfite, buriya ngira ibanga. Hari igihe umunsi umwe, urumva, umutima wanjye uwumbwira ko iryo banga nshobora kuzarimena, urumva? Mafuti. Uretse manze mubwire impamvu nayifuze. Urumva, njyewe buriya mugore wanjye nkunda icyo namubwira, ariko ntukankubite ntari nakubwira impamvu. Urumva, njyewe impamvu nayifuze, urumva, njyewe nuko ngira ibanga kwa cya gihe, urumva, cya gihe ujya mu bukwe ukararayo, njyewe ngira ibanga, urumva. Ariko hari igihe umunsi umwe Byagenze numva bite? Umunsi umwe nuko numva nkumva nshaka kurimena, ariko nkafatiraho, urumva. Ariko ntabyo nzigera nkubwira. Umva nkubwire nyine, ariko ntabwo nzigera mbikubwira. Ariko umunsi umwe ukunda kumbwira ngo wabivuze, ntabwo atereka mfatiraho sha, ntabivuga. Urumva, mva nkubwire rero. Ko numva Igihe ugiye no kubivuga, ubwo biraba bikiri ibanga. Ndabivuga se? Njye nakubwira yuko umunsi ujya mu bukwe nyirantambara yaraje sha, mutikuriraho, mutikuriraho, urumva, nkajya kubona nkumva ngo shwi, ngo Nari mbizi, nari ngo mbizi, nari mbizi. Ibintu bigapfupfunyuka, ngo ibintu by'ibifu, urumva. Nari nakabiketse, nari nakabiketse. Mafuti we, none Niki? ndagutwika, noneho ntabwo gusiga amahoro. Oya sha! Mafuti we, uhereye ugiye ntungarukire mu rugo, kuko amafuti yawe ntabwo nazakomeza kuyihanganira. Ugenda ugiye ungarukire mu rugo. Mana mbega agahinda we! Mudugudu we, yemwe yemwe, abo kwa mudugudu, yemwe yemwe. Yego. Bimeze bite kaka? Mama warahari se ko nari mushaka? Mutegereze cyanze tujyana, nta kibazo. Nayo bike rwose, ariko wagishyira ku mbabura cyaba kiryoshye. Kumbwira wa muhungu ari gutuma ibirembe baragushaka. Gusa si kwanjye wahubwo. Enda sigara woza ibi byombo nze murebe. Sigara woza vuba. Wanyu ko muzi n'ibigori nahinze, nanjye wasanga yabigurishije. Nagakarama yambwiye yuko yamunusuye kuri za nyama yagiye kumuhahira rwose, ntabwo nabyumva, ariko ni ibyo gusubirwamo, ari buze kumbwira uko yabigenje. Uyu nguyu n'uyu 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 nguyu. Imitwaro ine gusa niyo ivuyemo? Eh, niyo ivuyeho, nta yindi ihari. Cyangwa hasigaye yindi? Reka da, niyo isigaye, nta yindi. Ntabwo byumvikana. Imihembezo ine gusa? Mbese uri kubona isiteri ituzuye? Papa Gisubizo niwe waguze iyi mihembezo. Reka nze muhamagare aze mubyivuganire. Nta kibazo, reka mbe ntegereje. Imitwaro ine nakuyeho nagurishije ntabwo yatuma ariyo itanyishura. Aze arebe, nasanga ituzuye aba ari imihembezo ye, nasanga ituzuye nzamwishyura, ariko ntarebye abakire nta bindi bintu. Papa Gisubi, ngwino urebe imitwaro Mvange ari kuvuga yazanye, urebe yuko ariyo wari ufite mu ishyamba. Ariko uri kuncomeka ibiki mada? Ariko ubugugu bwanyu, uri kubona iyi mihembezo ituzuye? Ubu ugiye kunteranya na bosi wanjye kandi ari we wampaye akazi. Wigeze umpa akazi wowe? Wa mugore we, ureke kunteranya na bosi Imitwaro wanjye. yazanye ine gusa. Bosi, uri kubona imitwaro yawe ituzuye? Ariko sha wumva, sinzi ukuntu umeze muri iyi minsi. Amageragereze, ibigori naguhaye gutunda nasanze warabinusuye. Mwene mudugu. Nyinshi ntabwo birakorwa. Oya, nyishyura nigendere, nyishyura mba nakoze. Ah, komera Budomo. Komera Budomo. Ndakomeye. Kunyihorera. Tugendereye ni amahoro ra. Ndi kubona bihindutseho gato. Amafaranga nzafata nagarutse. Murabeho, murabeho. Yenze bite se ka? Murabeho. Buriya nuko ubujura yakoze ku muhembe. Oya, ahubwo abakene mubayeho mute? Kiriya mashini baramutse bayicometse bagasanga ntikora, ntibampa mama. Reka ngende nzafata ngarutse da batanyirenza. Murabeho, murabeho. Ko nabonye rudomoro yakutse ra. Kugendekeye bite? Yahaha. Ariko uri kuyibona, mudugu? Ese Rudomo, iki ni igiti ufite mu ntoki zawe? Ubu ntabwo ukizi. Ntabwo rero. Barabaye umuyobozi. Iyi bayita pompiyu ntabwo ukibona ku muyobozi w'akagari wacu ukuntu aba ari kugikandagira? Kompiyuta cyane ko. Iyo ngiyo. Kompiyuta. Uko nguko ubivuze ni niyo ngewe mfite. Wayikuye he none? Aha, ubu mwebwe murimo musakuza, musakuza, musakuza. Rudomoro nateye imbere, ubu nanjye ngiye kuza mba ndi kugira gutya. Icyo uzana turebe. Rudomoro tuziranye. Atasi. Iyo kompiyuta yawe turebe uko imeze. Ngo pompi iki? Iyo si wowe bayise kompiyuta? Zizana turebe uko iyo Iyi ntabwo ari ugupfa kuyikoresha utagira ngo mbajenje. Rudomoro warasigaye yarasaze, turabiyobewe. Hasaze wowe, unyiturire gute umusazi wowe nta kintu ufite? Ese mama Gisubi, Rudomoro asigaye yarasaze hafi. Umusazi ni wowe. None se ko nkuzi uri udiha izi za kompiyuta? Eha, rudihanye warekuza ko ntaje kubasaba iyi miriro yanyu? Ziranahenda. Imiriro yanyu. Ntabwo nari nzi ko Rudomoro yakigonda. Ntabwo mwayibona. Katurebe Aya, hari uko abo kimeze. Ahubwo se warekura ko naje kubasaba iyi miriro yanyu, ko ngewe iyi ntuza yanjye ubundi ni iy'umwihariko? Urayizanye ngo tuyigucane. Mucagingi ute se ko iyi ngiyi ikoreshwa n'imirasire iyi ngiyi y'ijoro? Wari uzi se? Murasira w'ijoro se ubaho uri kutubesha? Wayireba atsa, fungura urebe. Turebe. Reka turebe neza. Yareba. Iyi kompiyuta Rudomo bampaye nka data mu ntebe hari imashini ko kimanyutse nk'uko byari. Nyamanyuka se bwahe yava ariko? Hoya, hoya, hano aha ngaha Iyi ubundi mashini niho wayikuye gifatira he? niho gifatira Nakubwiye ko wibeshye. amahuza.